karaga ko gakeza kandi kabyina neza gafite ukuntu kabyina kareye ubona amaso ubwo abinsabye urumva ni nko korosoro byokaga ubwo nahise mvuga bya birasaba iki byagenda gute ubwo aransobanurira ambira ko ari undi muntu bari bozane aho ngaho nago ndakabati ndabivuga yambwiye ngo arazana n'impangaye afite abishyize hanze byose ngira ngo njyewe nzakundana ndangije segonderi kandi nari ndi mu wa kane ikindi njye nzakundana n'umuntu uzabana uzabana n'umuntu uzamwakundana bahari ibintu bamuvugagaho ko arya abana ari umwehesi umwana ivirirwa guhamagara rero ufite kode mu mutwe nari mfite principe iteye ubwoba mana yanjye ku buryo nanjye mama yajyaga agira ubwoba asaba umwana uzanzanira umukwe ariko hari nawe namubwiraga ariko se wowe hari igihe twize kugera hagati dusa nk'abakatiranye ayinjye ushoje intambara ayinjye ushatse kubirangiza ndaza namubwira ngiye rwose nabivuyemo birangire tumara 2017 ndabwira tubirangize rwose arandeba nawe yumva agize imbaraga mbwira toke ariko icyasekeje mbere y'uko nsohoka twavugane narambwira ko si ubundi wowe uremeye turasuje abakunzi ba Inyarwanda TV twizera ko muri amahoro umunsi twakiriye Icakanzu Contente Francoise na Mutijima Emmanuel azwi nka Mangouste amazina nizere ko nyavuze neza wiyogiyemo Mureganshuro Mureganshuro meze neza n'amahoro natwe na mumunsi twabasuye mu rugo rushya mwaduha akaji kameze neza reka duhere kuri Icakanzu uri yumva ute nyuma y'uko muhamije isezerano kubana n'umugabo n'umugore n'uburyohe gusa ni gusa yego ndanezerewe cyane Mangouste uri yumva ute birashimishije kuba umuntu ashobora kubana n'inshuti ye umuntu ukuzi kandi nawe ukaba umuzi mu ncamake n'ibyishimo wa mugani we biraryoshye abantu benshi bize muri Huye bazi izina Mangouste ubundi Mangouste byavuye ku ki muri turinjira neza neza mu rukundo uko mwahuye na Icakanzu urakoze kumbaza Mangouste kuko abantu benshi batekereza ko umuntu wese witwa Emmanuel yitwa Mangouste ariko mu by'ukuri Mangouste ni izina ry'igiskoti nabayeho mu skoti n'ubundi we uko umuntu aba yarabirahiye kugeza apfuye ubwo nitwa Mangouste Amison rero Mangouste ni ryo izina ryamenyekanye n'abantu benshi kandi byaranshimishije kuko urumva abantu twagiye tumenyana mu ishuri bo baza amazina yanjye bwite ari mu byangombwa ariko mu bindi bikorwa byo ku ruhande y'aba siporo cyangwa se ibijyanye n'imbyino gakondo bagiye bamenya Mangouste Mangouste rero ni izina nakuye mu giskoti mu toteme na n'ubu ngubu gifite nuko utari wenye kuri invitation na urumva invitation ubukwe ni akenshi ubukwe wari ubw'imiryango kandi imiryango ibizuriwe buri ushobora kuvuga Mangouste ugasanga no mu rugo na n'ubwo banze Icakanzu umunsi uhura na Mangouste hari igihe iki umunsi mumenyana ukavuga uti nimero ya telefoni iwe nayitunze hari igihe iki icyo kibazo ntihataye birasa unanije ubwonko kabisa hari igihe ngo afashe mfasha pe reka mufashe twamenyanye muri ibi ngibi by'imbyino gakondo njye natangiye gutoza nkiri muto mu by'ukuri natangiye gutoza nanjye ndi umuntu ukeneye nanjye gutozwa nagize amahirwe yo gutangira gufasha abandi ntangiriye kubana bigoma muri Congo ntangira gukora ku gafaranga ntangira gukora ku kadolari nkiri mutoya ariko nkomeza kugira inyota yo kumenya ubwo nihuse cyane ubwo natangiye gutoza mu bigo by'amashuri ya segonderi natangiye gukurikirana mbere gato yo kumbitangira natangiye gukurikirana amarushanwa y'imbyino gakondo aho rero nibwo namubonye
ari mu bahatana ari mu muri Santa Louis mubona ari muri Santa Louis tubona umwana ubyina neza cyane twese abantu bose bari bari hariya urumvushwa kwa twari dushyigikiye nka groupe officiel ariko nibyakubuza kubona umuntu ushimye imibyinire yiwe naho ngaho twabonye umwana ubyina neza nyuma twifuza no kumusuhuza hamwe n'abandi babyinnyi twari turi kumwe mu ndangamuco za kaminuza hanyuma turamumenya gutyo bisanzwe nyuma yaho ngaho ntangiye gutoza mu muri group officiel urumva nifuje noneho ababyinnyi abantu bashobora kuzadufasha kugira ngo igikombe kiboneke nibwo natangiye kumutekereza wa mwana wundi twabonye aho ngaho ndakeka ko byari ayo marushanwa ari mu 2009 bwa mbere yabyibutse none ya ubwo waire nabwo ari ya mbere ya mbere 2008 nabwo ubwo aho ngaho nuko kumenya kwabaho aho ngaho sinzi niba we yamenye kuko abantu urumva abantu bose bashaka kumureba abantu bose ngure mwana ubyina ufite karaga ko gakeza kandi kabyina neza gafite ukuntu kabyina kareba ubona amaso abantu bose bifuza kumusuhuza no kumuvugisha hanyuma ngeze muri groupe nangiye gutoza muri groupe nubwo nifuje kuvugana nawe ubwa mbere ngerageza kuvugana nawe nshakishije nimero ntibyakunda 2010 ntibyakunda aranga wabaje abanyeshuri bo ukuntu nabonye nimero ntabwo nabyibuka ariko yaranze kuza muri groupe kuko urumva muri Santa Louis yarameze neza yaragezweho cyane ko papa we yakozemo yakoraga muri Santa Louis ubwo urumva harimo imbaraga nyinshi kandi muri groupe nta kindi kintu twamwizeza uretse kuvuga ngo baba uriga utishyura nta kindi kandi nahariye yiga gatishyura no kuvuga ngo nta gishuko twari dufite kumubwira ngo twaratwara igikombe ntabwo icyo gihe watekereza ko twari dufite garanti ko dutwara igikombe keretse ari twe dutanga amanota biranga nyuma biza gukunda mu buryo bworoshye ntekereza ko igihe cyari kigeze cy'uko mumenyana cy'uko noneho twegerana nakoresheje mu kwegerana kuko kumenyana byo yaranzi kuko nari mfite izina muri biriya byo gutoza mu masegonderi ubwo baramvugaga mu kwishyura ry'abazi uwuriwe uwo ndiwe nuwo bagiye kurushanwa nawe yarabyumvaga ariko kwegerana ngo tube twagirana ikiganiro ariko mu buryo bw'ububyinnyi ntabwo byashobokaga nyuma nibwo nabonye telefone ye aguhamagara nawe abantu yakwiye telefone ntiwazi no nari nyibitse urukifite 2011 ubwo niwe wambwiye ngo ese bya bindi byo kwiga birashoboka ubwo muri njyewe numvishije ko ni amahirwe kuko ni umubyinnyi ikigo cyose cyifuzaga ko cyabona kuko ubu tumwita Messi mu bintu byo kubyina Messi uyu nguyu muri Barcelona urumva urwego rw'umuntu buri wese ni ikipe n'umuhanga w'ikipe urumva ni umuntu wabonaga cyane cyane biriya bisaba imyuka dukoresha iminota mikeya byari 15 ariko ni iminota 15 abantu biruta bihuta bahinduranya imyenda ubukeneye umuntu niyo abantu babura mu kibuga wenyine yahafata akagira ikintu ahakora rero ubwo bushobozi yarabufite ubwo abinsabye urumva ni nko korosoro wabyukaga ubwo nahise mvuga birasaba iki byagenda gute ubwo aransobanurira ambwira ko ari undi muntu bari buzane aho ngaho ntabwo ndakabati ndabivuga yambwiye ngo arazana n'impanga ye afite ambwiye abishyize hanze byose ambwiye ko afite impanga urumva kuba ufite umuntu mu by'ukuri nkanjye ndi umufana wa pe nzi kabange twite na mbuyu urumva kuvuga ngo impanga ye numvaga noneho ikipe iruzuye ariko mu by'ukuri ntabwo ari impanga ahubwo ni umuntu babanye cyane barakuranye bafitanye amabanga menshi y'ubuzima
ako nje numva ko ari impanga buri nategereje baje njya kubakira ndeba mbona najya kubona ku isura nabwiza impanga n'ubwo umwe ukabona ese we mwako ubu ndari impanga zishobora ko zitandukanye ku masaha nabonaga niba abaho imyaka 10 ntabwo basa urumva nanjye njya kubwira padiri ubwo yari rwirangira yaranyoroheye cyane kuko izina ryari rizwi ubwo yaje kuza muri groupe turegerana uko twagiye tuganira nubwo nagiye mbona no ni muto kuri njyewe ariko mu mitekerereze imitekerereze irakenewe ubwo niho hatorotse urukundo no kumenyana contente Mangouste duhaye neza neza intangiriro yo kuyagumira reka anshyize hanze byose arabivuze byose arabivuze pe ubuhanga bwo kubyina gusohoka mu ngamba byaje gutubundi ni ibintu wakuze mushaka gukora harano wabyigiye mbere yuko uhura nawe ntabeshye ntabyo nzi byaje gute rero ntabwo nzi ukuntu byaje abe yarakonye kubenguka inshuti abavuga ati uramukobwa azi kubyina byaje gute njyewe rero uretse kuvuka mu muryango wabyinaga iwacu kwa mama barabyinaga barafite itorero bitaga bamararunga rw’amagana ntabwo nigeze nkunda kubyina kigera mfite nk'imyaka 5 ntabwo nigeze mbikunda ahubwo hari hagezwe indirimbo za Chameleone Jose Chameleone ku buryo zose nari nzizi mu mutwe njokaribu nari nyizi yose niyo bari nari mfite mu mutwe ku buryo ahubwo naherekezaga mama ko nari nkiri ikinege bari batarankurikiza nagezaga mama bagiye kubyina barumuna be ko bose babaga mu rugo njyewe bamara kubyina ibyabo nicaye nk'ahari ndi kubireba bitoza bagatashyira muri radiyo akaziki muri radiyo icyo gihe nabaga nzizi hahandi n'ingoma aho yavuga ta ta nabaga mbicuranga mu karwa rero amafaranga yabo nkayatahana ziriya note z'ijana nazitahanaga cyane kuko narabyinaga bavaga hariya abananiwe bamaze kubyina nanjye nkakubitiramo za ndumburo amafaranga yabo baka nkatahara mu mufuka kubera kumupfunyika kubera guceza rero ibintu byo kubyina byaje ari ishyaka yari kompetisiyo mu muryango mama twe dufite papa yitabye Imana ariko akiriho icyo gihe muri iyo myaka yakundaga kompetisiyo yakundaga gutaramo ntabwo we byinaga ariko yakundaga ndabyita sinzi ukuntu umuntu wari wabyita nko guteranya kugira ngo muhigane gushotora yaradushotoraga cyane akabwira ngo nkabarumuna mama yaririmbaga cyane akabwira ngo nkabarumuna mama ati baririmbire noneho dukompete rwa gatanu twabaga igitaramo cyo kugira ngo atange igihembo mu rugo noneho ndabireba ndavuga se ngiye ko nkiceza gusa ayo mafaranga nkabona yabona izi biswi sinzi rye ubu bizabigenza gute naho nibuka niga primeri ntangiye nko mfite imyaka 6 naciye ahantu numva ingoma nkiri umwana numva itorero ari ryo mu rugo gusa numvise ingoma numva ko bari kwitoreza ahantu hatandukanye no mu rugo ngira amatsiko ko akunda abana bahurura bagiye kureba ngiye nsanga ni itorero ry'abagabo b'amaseri bitaga Bernardine b'Irwamagana nsanga barabyina harimo abana tungana harimo abakuru ingeri zose mbikundira ko ntabwo ari abantu bakuru nko mu itorero rya mama kuko mu itorero rya mama njye nabonaga ndi umwana abandi ari bakuru none ndavuga se papa uwaza atunga umuryango nkitoreza hano nagiye kwiga nyuma yo kwiga nkagerukira hariya nkitoza hanyuma umunsi umwe ku wa gatandatu nkazabatwarira amafaranga n'ibiriya bihembo nkarya biswi ari hagezweho papa yari yambwiye ngo nimbatsinda azamikaye niba jimi gatete ndeba zankunda gusoma ugiye gucika ndavuga ahangaho noneho nditoza ntavuze nzongorera papa mubwira ko arajya kwitoza kurumba papa yashakaga kunshyira kuri discipline ikomeye nari umukobwa ngombe ntahe ankunda cyane tubonane amasabwa yazi cyangwa natinda akaza kumfata noneho ntangiye kuza mbimubwira akazageza akamfasha gutinda ahandi tukagera mu rugo umunsi umwe rero igitaramo cyarabaye ariko gatandatu ndabareka ndicara nk'uko bisanzwe bakomera mu mashyi barabyina ngeza ndabasiba ndabyina koko mu rugo barumirwa none ari supre cyane n'ubu ntaho birajya bifite ukuntu nkoresha amaboko ari nabyo bakundaga kubona byahitaga byigaragaza cyane
barankunda ntangira kwitoreza ari ahantu nzamuka gutyo ari nka competition mfite muri ngiyewe birangira ngeze kuri rero ntago navuga ngo byavuye nishyaka ya n'iryo shaka ryo muryango ryabonetse rituma ngira susi ndakomeza ndiga ndakomeza ndabishakisha bituma nzamuka gutyo ubwo buhangare nubwo bambona kuko ndi umuntu wemera kwiga nkahora niga ntabwo ndagera aho nshaka kugera ubwo buhanga buza ngira ngo kubera ko barabishyizeho umutima Mangouste mumaze kuvugana muhanye gahunda yuko none mwazakorana ariko se ukurikije ubuhanga we yarafite n'ubwawe wari umutoza byose aribyo wamurushaga na n'uyu munsi wacyari murusha wamufashe iki none kugira ngo kuko akomeze nyine akwizihire mu ngamba mureke ikibazo kigiye muri tekinike cyane imibyinire y'abantu urumva ibintu byo kubyina bisaba gushimisha ukureba mu by'ukuri ibyo yarabifite harimo n'abantu ahubwo bibaza ngo gato nguce gato mu ijambo mutu umubyinnyi abasha kubyina seka nubwo yabavuye mu rugo bari n'ikibazo kiza ariko yajya imbere y'abantu agaseka bo icya mbere urabitozwa turabibashishikariza ko umuntu ashobora kubyina yishimye kuko mu muco nyarwanda biroroshye cyane ntabwo mu muco nyarwanda tubyina mu kiriyo ntabwo tubyina ahantu abantu barimo kurwana bavuga ngo haraba bararwana tubyina ahantu hari ibyishimo ubwo rero icyo tuba tugamije gukora ni ukongera ibyishimo mu byishimo bihari ubwo rero uwo utishimye urimo kubyina byagaragara nabi cyane cyane ko isura niyo ahantu hambere umuntu ahita abona rero tugerageza gusaba abantu natwe ubwacu iyo tubyina ugerageza kuvuga reka ngerageze nse n'ibyo nifuriza umuntu niba nifuriza umuntu ibyishimo reka ngaragaze ibyishimo mu maso yanjye hanyuma twateye ukuntu wamutoje we aza mu by'ukuri wenda ku bandi bishobora ko bashobora kubona ko byari bigoye kumutoza ariko iyo bijemo kubyinana n'abandi ubuhanga bw'umuntu ntabwo buba buhagije iyo hajemo kubyinana n'abandi bisaba ko haza umuntu ushobora gufata ubuhanga bwawe n'ubw'abandi bikagerageza kujyana ku buryo ukubona abone ko mwese muri abahanga yego umuntu ashobora kubona ko hari ufite ukuntu aberwa cyangwa se abikora neza kurusha abandi ariko umujyane rero mu kuza kwe icya mbere cyari gikenewe ni ukugira ngo tumubyaze umusaruro mu itsinda ubwo rero mu byo nakoze cyane ni ukugerageza gukoresha impano yiwe ariko dufasha abandi ndetse nawe ndakeka ko hari muri ayo marushanwa tubyina injyana nyinshi ntekereza kandi ugomba guhimba ibintu ku buryo udahuza n'undi muntu ubwo rero iyo ubikoze nkeka ko nawe bayiga kuko niba ari bimvuyemo n'ahandi hantu yabibonye ubwo buryo bwose arize nubwo byamworohera kurusha undi ariko aba yize ikintu kimwe mu bintu abantu bakuvugaho byiza harimo kubasha guhimba ibirenge bishya nimba ariko nabyita nyine imbyino yawe nshya buriya buhanga buva kuki ni ukwitekereza ugashushanya ukavuga uti ndamutse n'igishe kontante iki ngiki gishobora kuba cyiza gita wenda twajya mu yandi matora kubona ko dufite umwihariko guhimba muri wowe ubundi biva nyine hari isoko yabyo bo ngewe ukuntu mbibona icya mbere ni uko mbona hano nkunda injyana zose ziba ku isi ubu nakwicara nkareba spectacle y'abashinwa nakwicara nkareba y'abantu bo muri kamboja ntabwo ngewe nigeze nihereza limite ibyo nareba kandi si byo nashakishije nasanze ndi umuntu ukunda ibintu byose nubwo nakubye wenda mfaniye ikipe runaka ariko ngewe nshobora kwicara nkareba n'indi kipe ikina ntabwo ndi umuntu wifungirana ahantu kuko nkeneye gukura ubwo rero mu guhimba ibirenge ni uko nabashije kumenya n'ibindi wenda abantu bize butare baribuka nigeze kubyina abayapani bari batwigishije ndabyina abantu bagira ngo nabaye mu buyapani ariko nta kindi kintu ni uko numvaga mbikunze kandi mfite inyota yo kubyiga ubwo rero ibyo birenge byose ubuze inzayirwa uzi kubyina amafanke uzi kubyina contemporary dance uzi kubyina icyo kiyapani wize byose iyo wije mu mutwe uba ufite ubushobozi bwo kuba wahimba ikintu kijyana n'injyana ariko noneho ukagerageza kuguma mu ruziga rw'imbyino gakondo kugira ngo utavamo ukagerageza kubisanisha kugira ngo utava mu murongo ariko
ibirenge byo biba ari byinshi n'ubu ngubu nakibikora ariko biracyandimo kuko hari ibintu byinshi umuntu aba yarapakiye mu bintu byose bese content ufashe ubwa wateye intambwe ya mbere uramuvugisha indi nshuro mwavuganye noneho bigize kuyiherefone ko nabyita mwavuganye noneho byamaze kurenga amarushanwa byaze noneho bari maze batangiye guhura noneho nyine ufite ubwanyu bwatangiye kwabuka gihe ki yatari kwera okay twebwe umvumva ko icyo gihe muhamagara namwibutsaga ibijyanye n'ishuri by'ukuri nta kindi kintu cyari kibyihishe inyuma pe ariko uko twagiye tubana nk'uko bivuze ko twagendaga tuganira yagiye amvomamo ibindi bintu nanjye ngenda amuvomamo ibindi bintu rero kuko kenshi twabaga turi kumwe ntabwo navuga ngo ni itariki ni gusa byagiye byizana byagiye byizana aramproposa nk'abandi nyine oya gutera ibi bijumba yaraterese ariko wavuze ibintu uko bimeze washyizeho hanze n'undi bafite isoni ibintu bivugiye oke yaraterese nk'abandi yaratereta ngo duhere muri 2009 2012 2012 yaraterese rwose yamvugo ya bubungubu sinamwumva ibyo mwita ngo kumwiryaho wo kumwiryaho ntabwo byamworoheye kuko ntabwo nahise mwumva nari mfite udukode twanjye nari mfite principe zisekeje nk'iz'abandi bakobwa bose ariko numvaga njyewe ngomba kujya mu rukundo n'umusore tugiye kubana ntumbaze ngo byari gufata igihe kingana gute ariko nari mfite uduprinsipe tumubwira ngo njyewe nzakundana ndangije segonderi ikindi nari ndi mu wa kane ikindi njyewe nzakundana n'umuntu uzabana uzabana n'umuntu uzamwakunda ntabwo nyine eha ariko ukuntu byumvaga ntabwo numvaga ari nko kuzaba kuko ntabwo nari mfite ikimenyetso kinyereka ngo uyu nguyu tujye gukundana ni nawe tuzabana niyo mpamvu nagiraga ubwoba najya ubwoba kujya muri relationship n'abasore kongera byose njye nari mfite ibyo wamvuga n'abandi bose bazwi yiyemeje kubishyira hanze urabishyira hanze urumva urumva yari afite amateka y'ikamemo urumva umuntu uri muri universite w'umusore unakorera amafaranga ye yes unakorera amafaranga amplis no uri muri kariyeri y'ababyinnyi unazwi yes urumva muri kariyeri y'ababyinnyi ntabwo ari gutoza abakobwa gusa abahungu gusa harimo ingeri zose abakobwa abahungu kandi sosiyabilite tugira mu ntore abenshi babona ko buri wese aza agukekera relasiyo n'umuntu muri kumwe cyane ko tuba tumeze nk'abavandimwe ku buryo umuntu uri hanze utabirimo ntabwo ashobora kwiyumvisha ko bano bantu bari kugendana gutya badashobora kuba baryamana bakritika bagendeye ko babibona rero noho nk'umutoza we hari isitwari zivuga ku basore hari isitwari zivuga ku basore normal ufite amahisitwari menshi ariko naje gusanga ni amahisitwari asanzwe umusore nk'uwo ngo ufite amafaranga uri muri sosiyete y'abakobwa nk'abo ngabo noneho beza please beza urumva agatsinda ngira muri kaminuza urumva haba harimo ingeri nyinshi kandi noneho ushyira igihe nagiye arabona abonaga hari noneho nka akijya nko mu nyamibwa habaga mabizi nyine nyamibwa twari tuzi z'abakobwa beza cyane itorero rya ayosho so urumva abantu nk'abo ngabo n'umusore utafite amahirwe kwa porocinga abo bakobwa bari kumwe nawe afite niba ari umutima mubi cyangwa ari ibintu by'uko byari bihari josepa ariko bahari ibintu bamuvugagaho ko harya abana karumwehesi umwana ivirirwa rwamagara rero ufite kode mu mutwe nari mfite pensipe iteye ubwoba mana yanjye ku buryo nanjye mama yajyaga agira ubwoba asaba umwana uzanzanira umukwe pensipe nari mfite urumva nagiye muri ibi bintu by'itorero ariko mbizi bavuga hanze bavuga amatorero rero yangiza abana ababyinnyi ntabwo baba bafite disipuline nziza nyine mfite utugahunda duteye ubwoba muri ngewe mvuga nzabyina namamare mbone amafaranga agira ikintu afasha mu muryango ariko nta muntu uzamporofita ubwo rero atangiye kunireta nashyize amanarize nyinshi mbitekerezaho cyane rimwe na rimwe nkavuga si umusore uri muri kaminuza ubu mutipe ushobora kuba yifitiye abakobwa benshi
ari urungano rwe yaraba nabasimutse bameze abasimutipaje kuri nje kuko anshaka cyangwa ni izindi gahunda muri je nceho ndere ntangiye gushyama analize nyinshi cyane ntangiye kwikupa nabo nabimubwira aho namubeye onete nari meze nk'umusazi namwishije ndamubwira imva rero wa musore we ntabwo nkwanga ariko ngiye kubwiza ukuri ati nukuhe agira umutima narivugira arambwira nka egamira ngiyeho story yawe kijyanwaga n'agacupa mfite troma y'icupa mfite amateka mabi ku muntu w'inzoga ku buryo ntabwo numvaga biri mu bintu byo yaziraga umusore w'inzoga ntabwo nshaka umugabo w'inzoga sinshaka umugabo wari waranditse nari naranditse nakoze itonde umugabo w'inzoga wapi umusore urya abana wapi ukagira ngo njye azandeba gusa uru twinshi pe ubwani bwiza ntavuga uturu twinshi nka dukritika noneho rero we aza ari full package yabyo byose ibyo niyo ngakini yaje arize jambere ikigeragezo yaje ari byose yaje anywa inzoga azamuvuga yawo masitori noneho ntibibasha no kumubaza cyangwa kwigera hanze ngo umenye urumva nari ndi meterina ngo umenye se koko iwe haba ari abakobwa niba ngo ibyo bampaga byose nagomba gutamyakira rero ngeze aho nshyuha mu mutwe cyane ndamwicaza ndabimubwira ndamubwira rero ngiye ukuntu meze mubwira background yanjye imwe n'imwe arayizi n'ubundi ngerageza kongera kwisubiramo kugira ngo mvuge uburemere bwayo ndamubwira intego yanjye ni iyi y'ubuzima dore ibyo naciyemo dore ibyo ngomba kubaka dore orientation y'ubuzima bwanjye eske wowe urabona aho byuje cyambere urandutse kandi nabivugana ubushize bw'isoni ufite nk'umuntu ushaka umukasa ariko urumva mfite n'ubwoba kuko nduta kandi kuvuga ukuri buri ukuri kuragora nkavuga nimubwira kanankubita ariko ndabivuga ndabigira cyane cyuranduta cya kabiri ibi bintu byose nangu urabyujuje unywa inzoga bakuvuga kurya abana bakuvuga kuri umuhehe si please njye ntabwo inzira nshaka rwose ari iyingi arande aranyihorera arasohoka nta kintu yamvuze uri buku kwezi ariko byari ndabaza ndatuma nkuvuga arasohoka mbona ko umutipe yabaye convainke arandetse kabisa birarangiye ndamubwira rwose ntabwo byashoboka aranyumvira arandeka nta bintu byinshi yambwiye aragenda ariko nkakomeza kubisengera kuko nari mfite principe yo kubwira imana mana uzambabarire umugabo umwe mu buzima agiye nkakomeza nkasenga nari umunyamasengesho nakunda mu bintu by'amadini cyangwa gusenga nicyo kintu nkunda ama groupe yose naciye muretse wenda aho nigeze kuririmba muri makorari ariko nakundaga groupe y'abanyamasengesho kandi bikanampira cyane rero nkomeza kumwereka imana namuteje amasasi yo mu ijuru ndasenga cyane nkakomeza nkubwira imana niba ariwe nimba ari kugondeza imana yanjye simbizi nyisaba ibimenyetso byinshi nimba ariwe unyereke ibimenyetso njye ngira ukuntu mu nzozi ngerageza kubona nkabibona ariko nkumva sinzemera nkongera nkabibwira imana unyereke nari nayigondoje rero yarasohotse aragenda aranywera yasabye ko mbishyira hanze umuofisiyeri imbere yaho hari akabari kitwaga ngo ni kuri prokirere prokire yaragiye kuri prokire aranywa kumwera n'abandi basore bagenzi be amaze kunywa agaruka tugeze muri etide araza irumva yarinjiraga yenda kumirwa mu kigo yinjiraga nk'umutoza arinjira aje araza nsaba prefet des etudes avuye muri kaminuza ariko umva ntabwo yarenze ntabwo yarenze ofisiye ufite yagiye ku kabari kari hafi aho aranywa urumva ntakintu yambwiye yaragiye arabinywana araheje aragaruka ntabwo yambwiye nabi kuko numva ari bunankubite ntabwo yambwiye nabi yaraje arambwira ngo reka tuvugane ndaceceka mfite n'ubwoba azamwe abakosereka nkubaza ufite umuvandimwe yego nk'ubu ngubu ukunda abantu yego ndabakunda nk'ubu ngubu ubyutse mu gitondo ukabona musaza wawe ari we ngewe bamuvuga ko yiba yica ni umuhehesi ni umujura abomora amazu mu by'ukuri nkawe muzima batabivuga ufite amateka meza uyu musaza wanyu mwamuca mukamujugunya cyangwa mwamwiyeza mukamwerera imbuto nawe ari ikigeragezo mu buzima uwo munsi nawe nta emosiyo nagiraga
kubera background yanjye ntabwo nari nzi kurira ariko numvise ntitiye nari mfite sembore kutitira mu mavi ubwo ikintu cyaga cyanyishe nabitekerejeho ariko kubera umutima mfite ntashaka kumwumva ndambwira it's okay ibyo nibikureba ibyo ntibindeba nibiki ariko nk'umuntu usenga yarankubise ikintu kuko nimba umuntu yizera ijuru akizera imana yari amaze kunkubita ahantu habi nari basho kwigobotora yari yabinywerere yes ndamaze naramukatiye maze kumukatira asubirayo rwose mukatira none abageze akambwira kwese uriya mwana ugarakuriye ubundi nubusajije baramwemeraga nk'umuntu utekereza akamwemera nk'umuntu bayobora umva yari ukuri muri bo ubundi karakana ukabona iki ukabona iki ku buryo kagustresheje kugeza akabwira ati shaho mureke uriya mwana afite hari ibyo muzi yo namubonye yo ntabwo ndi bumureke nashaka bireka narambwira ngo nushaka n'imyaka itanu ufite tebo yaje y'umukorega wanyu muri universite yaterase umukobwa imyaka itanu atarambwira yego ariko ubungubu barabana barafite principe ntazazi akambwira ati ngenzi neza ko uzanyemerera n'uwawe umwanya amahirwe nkaba urushaho kumubwira nabi arasohoka arigenda nagiye mu cyumba cy'amasengesho ngiye gusenga nari mfite ibintu ngomba gusengera birananira nkumva umutima urankomanga nkumva hari ikintu bambwiye ndavuze wa mugani rero njye sinigeze ngira gurupe kuko akunda abakobwa bavuga ngo ufite umujyanama ngo umuntu arakuganiriza umujyanama wa mbere yari ngiyewe umujyanama wa kabiri byankomereye yari mama ariko mama nawe ntabwo byari cyane urumva n'umubyara kubwira ibintu byangoye ariko cyane cyane yari ngiyewe mfite ukuntu nicara nkatekereza ku buryo ntakeneye undi muntu umbwira ngo nshaka rero mva byarangoye ndasenga nkumva umutima urankomanga nkumva naryama nkashiduka nkakomeza gutekereza ku ijambo yambwiye ngeze ndavuga no tubitwara nta rukundo rurimo akaza agakora ariko akagira utujeste nyine nk'umuntu ushaka kunyeza ankubita nkabona nko kuri visite araje ankurura gutyo biranyeye nacitse intege nanjye namubwiye ngo biranyeye nanjye namubwiye ngo none nanjye ndagukunda dukomeze muri urwo rugendo rero Mangouste umukobwa wamuhisemo ariko hari benshi mwahuraga nk'uko abivuga abakobwa beza bazi kubyina bamurusha n'ubwo bwiza nk'uko abivuga ubundi kuki ariwe wahise kuki arakano avuzeho ngende umuntu njye nizera ko nemera ko urukundo rubaho nemera ko urukundo rubaho kandi nemera ko habaho urukundo rumwe nta nkundo ebyiri zibaho cyangwa eshatu ahubwo ibikorwa by'urukundo nibiba bitandukanye rero nk'uko umunyarwanda yavuze ngo ubwiza bw'umukobwa bumugeza ibwami ariko ubwenge bwe nibwo bumuha igihe azamarayo yari afite ubwiza n'abandi bakobwa bafite ubwiza ari ndetse n'abari bafite ubwiza wenda ubona ko buri bukanganye bita wenda n'uko yiga agasegondera abandi bari muri za kaminuza bafite ukuntu bitaho ariko ikintu kimwe yari afite ndi umuntu kuri njyewe nubwo twese iby'isi tubikunda ariko njye mbona ntabiha umwanya cyane ngo bindutire ikiremwa muntu kuko nabonye babifite ntabwo bakibifite ubwo rero nabonye ari umuntu ushobora kwihanganira ubuzima arimo bitewe n'uko nari maze kumumenya n'ibyo tuganira mbona ari umuntu ushobora kurwana ishyaka icyo ni ikintu mu matorero bamuziho ni umuntu ushobora kwemera ikintu cyawe akakigira icye akakirwanamo akagishyiramo imbaraga zose kandi mu by'ukuri nta n'igihembo mwaganiriyeho ibyo byose rero byagendaga binyubaka nanjye bihurana n'uko yasengaga ari umugabo yasabaga nanjye ari umugore nasabaga imana njye nabwiraga imana izamu umugore ushobora kuba papa akaba na mama w'abana banjye mu gihe cyose nzaba ntakiriho ubwo mba nashakaga umuntu ushobora guhagarara ku isezerano umuntu ushobora kugira ikintu cyo kumva ko igisubizo cy'ibibazo cyamuturukamo afashijwe n'imana ubwo ntabwo numvaga umugore dushobora kubana byagera aho ngaho twagira ibibazo mu buzima ibyo bibazo dufitanye mu buzima kugira ngo dusangire dushake igisubizo ahubwo nawe yongereho ikindi kibazo rero uko nagiye mubona nagiye mbona ari umuntu utaragize amahirwe kuba mu muryango ukize kandi yabyitwayemo neza kuko igikundiro yari afite mu bantu
uko abantu twamubonaga kuko nubwo bavuga biriya wenda byo guheta natwe twari dufite amakuru mabi kuri we nyuma twaje kumenya ko atari byo nge ibyo ndabihamya naje kumenya ko atari byo ariko arabizi ko nari convinced nari convinced yuko na imyitwarire wenda ari gushaka kwivugaho nabwo ari ko ameze ibyo rero kubona ukuri k'umuntu byatumye umuntu ashira muri mu gaciro kavuga uyu muntu ashobora kuba ari igisubizo cy'ibibazo byanjye nabyiranye Imana uko n'umuntu agenda tugenda tumenyana n'abandi abakobwa bizi baba hari aho mamuvugana ari n'abandi bamwe arakundanye mbere wenda utararekura cyangwa se mukajyanira bose icyarimwe ariko ikintu kigaragara nuko iyo abantu bari mu kintu kitwa kimeze nka competition nibwo ugenda ubona ese umuntu yarakayarakara gute ese iyo wakoze ikosa abyakira gute akwitwaraho gute ese aranyumva iyo mu by'ikibazo cyanjye agerageza kucyumva ese intege nke zanjye ari uruhare afite mu kugira ngo amfashe kugira ngo mve muri zo ntege nke ibyo rero nagiye mbimubonamo kandi nyeka ko n'abandi bantu benshi bamuzi icyo kintu barakize rero aho ngaho niyo nakwamiye ndavuga hano hantu ashobora kuba ari hazima konta noneho kugira ubwo uhindura za principe zawe wari warushyizeho akagumye Mangouste akomeza kugenda agerageza buri munsi mukavugana akagusura kuri visite akagira ate noneho ukaza ufata umwanzuro wo guhindura principe zawe wowe wari washyizeho icyo gihe wari umaze kumubona nk'umusore koko mwarushinga yego nagendeye ku buzima mu ntambara z'ubuzima turimo ku muntu wizera Imana nizeraga ntashidikanya ko nahoraga mbona ibimenyetso ko ari we ariko nyine mu isi habamo ibigeragezo hariho ntabwo mvuze ko nabonaga ariwe ariko bitaraza neza ariko nkumva ko ikintu cyatumaga ntabandona ngo ndekure nuko nari mfite ibyo bimenyetso buriya abantu basenga birafasha niyo mpamvu akenshi niyo mwubatse niyo umubyeyi aguherekeje muri urwo rugendo rwo kubaka iteka bakubwira gusenga bakakubwira kwihangana n'amagambo abiri n'umuntu ararujyamo nk'ubu ngubu nawe wambwira ngo felicitation warabinyandikira iyo felicitation Imana izabi hagati mu rugo rwanyu niyo mpamvu ngo umuntu wese yumva ko umuntu niyo aba ari abavandimwe famiye ubwanyu mutari hatarimo Imana urabizi ko birananirana noneho umuntu uturutse hariya nawe ugaturuka hano iteka iyo hariho Imana iyo mwayimitse muri mwebwe irabafasha njye rero nemera ko Imana ibaho mu rugendo rwacu rwa copinage rwa fiancée habagamo nyine mu rukundo murabizi habamo intambara habamo ibigeragezo byinshi bitandukanye rimwe na rimwe nkaba nanjye nakicara nkiramata nk'umwana w'umuntu nkiganyira cyangwa se nkitotombira Imana nkabwiye se Imana niba ari byo kuki ntabona iherezo ryabyo ariko ikongera ikanyibutsa ko ari byo ahubwo nkabona ko ni igihe kitaragera rero rwose byarazabega kubita ariko hari nawe namubwiraga ariko se wowe hari igihe twize kugera hagati dusa nk'abakatiranye ayinjye ushoje intambara ayinjye ushatse kubirangiza ndaza namubwira ngiye rwose nabivuyemo birangire tumaze 2017 ndabwira tubirangize rwose arandeba nawe yumva agize imbaraga ambwira ati okay ariko icyasekeje mbere y'uko nsohoka twavugane narambwira ko si ubundi wowe uremeye ubu urabona ko izo mbaraga zifite ndagira ngo umenyeshe ko n'ubundi niyo twabigira ijuru ntabwo ryabyemera nakunda kumubwira ijuru cyane nkamubwira ko ibyacu n'Imana nkamubwira ntabwo bishoboka nyine uragenda hariya wagenda ukaba uri kumwe n'undi nanjye nkafata undi mutipe ariko ari ahandi sha kereka ari Imana yanyeretse atari yo n'ibimenyetso nagendaga mbwira Imana niba Imana kuko ibaho njye yabyinyeretse ikaba ari byo ntaravangiwe rwose sinzi aho turi bwongeye guhura ariko turi kumwe hasi hejuru rero numva ibyagezwe abagabo birimo ariko mugakomeza njye numvaga rwose bihari numva nari nabibonye ku iherezo ryacu rukubana Mangouste urumva yuko mu gutangira bisa nkaho nyine yemeye urukundo ariko akagenda akenaye ko hari ibimenyetso bishya nyine bimugaragaza yuko umukunda wagiye ukora iki nyine kugira ngo umwiyegereze kandi kuko anabone ko umufiteho gahunda bitandukanye n'abandi basore bose bahuraga muri icyo gihe urebye intambara y'ubuzima intambara y'ubuzima ihoraho ikomeza kubaho mu by'ukuri
mbaye umunyakuri nago navuga ngo nahindutse uwo yashakaga ako kanya kuko n'ubu ngubu ndatekereza ko inzira yo guhindukira cyahari inzira yo guhindukira cyahari kuko hari ibintu byinshi niyo umuntu atabigushinja wo mu mutima wawe hari ibyo uzi ko ugomba kushyira ku murongo ubwo ni mu rwego kubwira n'abantu wenda bari mu nzira cyangwa batarashaka nuko ntabwo umuntu agera mu gihe cyo gushaka ari ubwo wavuze ko ubona aratunganye ndi tayari byose ni inzira ni inzira niyo mpamvu ubona ari nabo bagera mu buzima bikabananira ugasanga abantu bari mwaratashye ubukwe ariko bakoze divorce ntekereza ko ni rwa rugamba rugera hano rukabatsinda rero ikintu kimwe kuko we yaramaze kubona ko ndo umuntu babana nanjye narayibonye ko ndi umuntu twabana rero ikintu cyagiye kibaho aho nagiye ngira intege nke nta kindi kintu nakoraga nyendo umuntu wemera amakosa nacaga bugufi nkasaba imbabazi kandi nkamusezeranya ko ntari bwongere kandi mu by'ukuri njye yo nsabye imbabazi mba nzisabye ariko ntibivuze ko ntari bugwe mu ikosa ibyo byo ni ibindi kuko urugamba rurahinduka umunsi nshobora kurwana urugamba rusa gutya ejo nkahura n'ibindi birenze ariko kubera ko nari mfite intumbero nari mfite icyo nshaka nagiye ngerageza kumugumaho ya kwivumbura yababara nkaca bugufi nkongera nkambwira nyabona ndabiretse nkabireka kuko mu nzira yacu y'urukundo ntabwo ibintu byose twabivuga ariko mu bantu batuzi buri muntu afite icyanziho afite icyamuziho afite icyatuziho hagati yacu ariko ni urugamba kandi kuri njye ndashima Imana ko ni ibintu byagiye bibaho bitegura uwo ndiwe uyu munsi ndakeka ko icyatumye tugumana ntabwo ariko nahinduye njyewe wese wa mbere cyangwa uwo bavugaga ahubwo ni uko nagumye ku mutima wanjye ko umutima wanjye waramushakaga nkamugumaho nanyerera nkahaguruka nkakaraba nkongera nkamukurikira niko nagiye mbikora ntabwo nabeshya abantu ko nabaye umuntu mwiza uraho ngaho nabaye umuntu ufite inyota kuba umuntu mwiza Icakanzu tukiri kuri iyo ngingo igihe noneho cyarageze ajya kuba muri Amerika couple nyinshi akubwira ko imwe umukunzi we yavuye agiye kureye akenshi usanga benshi batandukana icyizere yagusigiye nk'umukobwa rusigaye i Kigali uri ukomeje imirimo yawe wumvaga koko cyuzi ijana ku ijana ukavuga uti se nzamutegereza cyangwa nashobora kugerayo akabona ibyangombwa ngo akaba ariho yibereye ni za ntambara nyine agenda hari nayo indi muri bya bice muri ya nzira yo kuvuga ngo ndajegajega nabwo se muntu karemeza neza ko ari we oya kuba nari mfite isezerano ry'uko ari we ryari rihari iryo ryo ryari rihari kuva ku munsi wa mbere n'icyo gihe mu challenginga byari bihari umubano niwe wari umeze gutya ahubwo umubano hari abo wageraga nkavuga ko rero Imana nayo ngiye kwibwirira inde ku imvane yo ese byatewe n'icyo umubano n'ubuzima n'ubuzima abantu n'ubuzima nabo n'ubuzima bw'urukundo urabizi mu rukundo abamo amadeception yego arimo amadeception menshi mu rukundo niyo mpamvu nagira ngo ubwiye n'abandi bari mu rukundo ntabwo inzira y'urukundo irambuye n'ubuzima busanzwe ntabwo tuba mu buzima burambuye tugira uko tubona igihugu gifite imisozi gifite ibibaya gifite ibishanga n'ubuzima tubamo niko bumeze hari aho tuzamuka tubanuka hari aho turingane ukumva nta plani nta kibazo ariko ukongera kubita mu mwobo w'ibibazo ukongera ukazamuka hejuru ukishima ufite nibwo buzima tubamo niyo dese y'ubuzima rero no mu rukundo n'ubuzima n'ubundi hari aho mugera mikanga hari aho ugera y'amagambo muri couple aravugwa cyane bishobora kuba bivuga ari ukuri ariko ngiye ikintu cyatumaga meze nk'aho ntashaka kurekura urumva hari ikimana yari yambwiye kandi ikintu cya kabiri nari nakunze mbese nari nakunze kandi njyewe uko yabivuze ngo iby'ishyaka iyo ndimo nyine ubwo niba ushaka kunyica nsangaho ariko ubwo niba nanavuyemo ubwo ntawe uri bumfatire rero nari ndimo hari ahantu nageze biriya bavuga ngo hari abakobwa benshi bakunda kugira ibibazo bakavuga rero abasore arakubeshya akagukunda yamara kugukunda akakugeza mu rukundo nyuma y'iminsi mike yabona ko wari ugezemo akajya ku ruhande akakwirengagiza ugatangira kumwinginga no kumwirukaho akagira mu bandi narumaruma
reka mbyemere reka mvuge nge ku ruhande rw'ababyemeza kujya nabakomeretsa nibyo nabinyuzemo nibyo ariko ntabwo bayakwirengagije ntarubwo bayakwanze ahubwo ni wowe usigaranye travail kuko muri kamere igitsina gore uko turemye habamo imbaraga zo kwihangana zitandukanye n'umugabo nubwo wabona abandi bavuga ngo ni cy'abakobwa ntashobora kugezaho kuko umutima wo kwihangana ni umutima Imana yaduhaye rero wowe w'umukobwa nibuzi kurimo uzi kuvuga ngo nge nkunda uyu musore ntabwo shidikanye ndi bumukunda za kumwihanganira ni ibintu bigenda utanabyinginze utanabishatse nyine uriramanta ugashaka kubivamo ukitotomba ukarira ukarara amajorurira ni hahandi hawe nyine nimba umukunda nturi burekure kuko ni ikintu gitandukanye ari nk'ikintu gishaririye wenweye ushaka kujya kwiruta ukakiruka ariko urukundo rurimo rero ni kugeza kumwisho rero ngende bidiseti hari aho byageze ndamamagara reka tubuze ariko nicyo wamukuri kuko ndakikubwira icyo gihe 2017 kirimo aho ngaho 2017 hariye kigeze kugera yaragiye nkumva nta kibazo ariko nkumva nawe ndabishidikanya bavuga se umutipe wa mugani n'amagambo abantu bavuga ndi umukobwa udashobora gusanga mu Kigali cy'amagambo cyumva cyane ariko hari igihe imwe mu nshuti zanjye ishobora kumva bikayibabaza twaba turi kuganira akakanaga bamera nk'abantu bakanazemo bifunze kuko nta kizaba bafite cy'uko ndi bumve ariko abanzi bakanagamo muri story ukajya kumva ngo ariko runaka nabwo sinshobora gutera comment kugira tutabitindaho kuko mba mbizi ko bivugwa ndengaho ndebindisetse rero hari amagambo menshi biraragiye ntaza gutwara nicyara kwanze n'uburi nta gukunda ofite abantu benshi kuko ngiye mu rukundo rwanjye nawe hajemo ibintu byinshi bibi byo kumva ko nta muntu yigeze numva ngiye nsanga mugire ngo umukunde uretse bamumbyara amaze kumenya ni wowe wumvise ko ari kuntera ingabo mu bitugu gukomeza mwana wanjye humura niki ariko nta muntu mbere no kunshuti mvuga ngo ni inshuti ebyiri cyangwa imwe ngira nta n'umwe yigeze ambwira ngo yes iyo kupe yanyu ndashyigiki abantu bose bazaga cyashyashya bazaga umuntu warasaze ariko ijuru nijyo ryamuhumurizaga rikambwira ngo ya gumayo aho rero koko numvaga ari ibanga ryanjye n'ijuru kandi nubwira umuntu utabera Imana yari kuvuga ngo nasaze numvaga ndi mu buzima bwanjye nyine ndebe ndisetse rero nahagurutse nari maze iminsi isaba Imana ikintu cyo kuvuga ngo nk'imbaraga n'ubushobozi bwo kuva muri uru rukundo ngo kubyo bigeze ahantu habi rwose manuka ishyamba ndabisengera umukobwa muzima wagiye mu ishyamba ariko kimwe bavuga ngo ijuru ritarikwe ntiyagwarikura urumva navuyeyo numva ndi kwitotomba n'ibiki ari imbere y'uko agenda ariko numva noneho numva ngize imbaraga zo kumbwira noneho rwose nanjye ateye intambwe ndamuhamagara kuri video call turavugana ndamubwira inshuti nziza rero igihe kirageze yuko twatandukana ugakomeza ubuzima bwawe ndi tayari kukubera sister ukaba tayari kumbera kwe yamberaga muvandimwe sifite umuvandimwe mukuru yageze ambera umuvandimwe mukuru amagariraho papa tari ofete numvaga ubuzima dufitanye n'amateka dufitanye zonyine ushobora kubisigasira nkavuga ngo nibura njye mbyibuka ibi ngibi bitume tujyana umubano mwiza paraporo kushaka kubyinjiramo rero apari urukundo yari mwiza mu rukundo bikaza byivanga nyine nk'abandi bose ubwo ari ubwo buzima bwufatanya ubufatanya ubuzima buri hanze bw'umuntu muri kubana neza ufite utamanyaje nziza ukabuvanga n'urukundo rwivanze ibikorwa byiza bitugira bibi yego rero nangwe gushaka kubivanga uwo munsi rwose ndamukatira umusore rero kumukatira byabaye nk'ibisazi yaneza amatwi anyereka ko ashobora kubyumva ariko mu kandi kanya aba aratombotse mu gutomboka ngiye kubisipota birananira ndanamudoka ndamubroka ndaciye ahantu kereka hivugiye ndaciye kwa papa iroma pe yari yagiye deja yari ariyo birandumva kereka urwo rugendo rwivugiye kuko byari bikomeye agerageza kumbwira nanga kubyumva imiryango yambwira umuryango we numva yawucagaho akababwira ni umugabo mwiza udatinya kuvuga amafuti icyo ni cyo kintu ushobora kubwira ngo ushobora kumbaza ngo amukunda iki iyo mbigezo birandenga ni icyo kintu ni umuntu
ntabwo ndabasanzwe no kuvuga ngo ntabwo histoire ze nyinshi urumva ndumuntu arageraga ku bantu ngo ntagamatwi mbumve hari byazaga rimwe na rimwe bivugwa nyine amatwi yacu ntafunze ntabyumva nkabimubaza ariko ibyinshi binakomeye niwe ku giti cyabwiraga ngo ndashaka gusaba imbabazi icyo kintu rimwe akanabimbwira ntabizi nkavanamo amakuru ntazi ntari no kuzamenya so icyo kintu cyo kumbwira ibye nakibonagamo cyane nk'umuntu ushaka kubohoka nakibonamo nk'umuntu ushaka kugira inzira runaka ajyamo avamo akajya n'indi ajyamo icyo gihe rero numvaga mbikunze nkavuga wawo uyu muntu uko byagenda kose ufata decision akaza akambwira n'ibye ntabwo ndi umugore gusa ntabwo ndi umugore gusa ahubwo mbonyemo n'undi muntu ushaka kumugayidinga best friend ubundi aba best friend benshi arushaho kukubwira ngo nagize ibibazo ndashaka kumpa agatabi kugira ngo nduhuke akakaguha ariko se nkaza nkakugisha inama kubwira janvier ndananiwe ndabirandemereye ugahita umbwira ati soma kuri kano kantu tukinywera inzoga ariko ikintu cyatumaga aza kumbwira ngo numvaga ameze nk'umuntu waremerewe kubiceceka kubirinda ko nshobora kuzabyumva ahandi akaza akambwira ngo no ndagusaba umwanya akabinyibwirira ibyo bintu byatumaga abantu bose bavuga nkumva nta gishya bari kumbwira ahubwo bike kubyonze nkavuga rero uyu mugabo ni ukuvuga ngo yarakosaga akabatanga akabikubwira si no kubatanga kuko hari n'abo ntari kuzamenya ngo babimbwire uburemere bw'ibintu yambwiraga hari ibintu ushobora kumva hanze hari n'ibintu bishobora kuguma hagati y'abantu babiri cyangwa umwe ku giti cye ibyo bintu kuza akabikubwira ubu nicyo twita penitensi y'abakatolika hari ibintu rero n'imbere ya padiri nyangabo hari abantu batinya kuvuga akavuga ati imbere y'umwana w'umuntu ndamubwira akica akabwira imana ye hari ibintu yambwiraga nk'umuntu uri kubwira imana hahandi avuga ngo n'ubundi uranzi narabikoze ushobora kuba warabibonye sinitaye ko wabibonye cyangwa atabibonye ariko urabizi ufite yabimbwiraga nk'umuntu ushaka kuvuga ngo ntabwo nabibonaga muri sansi y'umuntu wireze mbere y'uko bamuvugira ahubwo nabibonaga muri sansi y'umuntu uremerewe no kubona ndi guseka cyangwa turi kuganira kandi hari ikintu kimwe ashobora kuba yakoze kibi gishobora kuzica wa mubano wa munezero dukomezanyije akicara akabimbwira ibyo bintu yabimbwiraga rero byatumaga nahindukiraga nshaka kuvuga kose uyu musore byemberaga ikindi kigeragezo n'imbaraga zo kumureka bikanga ahubwo uyu musore rero umbwiye murekure se yajyayo nkumva ahubwo nkumva none urukundo ruranyishe nkavuga ibyo ari byose umutipe arankunda bikagaruka rero icyo gihe imiryango yabivanzemo abashuti n'abavandimwe ngeze ndamubrokora ariko njye numvaga amufashije ntabwo nabikoze nk'umuntu ushaka kuvuga ngo musaze yarabikoze numva ari nka decision mufashije gufata ariko nsanga ntabwo bishaka kubyumva turagendana rero aho hantu demediseti noneho urwara imitipi bituma ndushaka kumukunda icyo namukundiye rero ni icyo kintu cyo kumva ko ntabwo ngize ubundi kupure tuzi neza hari ibintu ushobora kubwira umubefurende cyangwa umugafurende ibintu ukabihisha ukumva ntumwisanzuye kumenekera kwe nageze aho mbona ko sindi sheri sindi sisita ko hari n'umunyamuryango hari ibintu umuhisha sindi mama umubyeyi hari ibintu umuhisha niburira agaciro k'izina n'icyo ndicyo muri we numva mfite indi valeri bituma ndushaho kumukunda amagambo meza cyane Mangouste uri muri amerika byarakorewe no gukomeza communication yawe nyine no gukomeza kumwizeza ko ugihari bo communication yo wenda mu rwego rwo kuvugana biroroshye dufite whatsapp wakoresha video call ahubwo nk'uko mvuga ofe turabona ari byinshi tutari kuvuga muri detaye kuko nkeka ko atari ngombwa ahubwo ikiri ngombwa ni ukwemera ko hari harimo ibigeragezo ibigeragezo rero kuri njyewe impamvu nkeka ko ni nabyo wenda nk'abandi basore bagenda bafata ni uko ibintu byose umuntu arimo bitari byo birakugaruka bishobora kugaruka mu nzira yo kwikorera umuzigo utazi bishobora kugaruka mu buryo bwo kubura amahirwe y'ikintu kizima wari ufite bishobora kugaruka mu buryo bwo kubura byose rero ndi umuntu
kuri njyewe niyo na amakosa nagiye nkora mu buzima ibyiza nagiye nkora byose ariko mbikora ndi umuntu wizera Imana nyezera Imana kandi nk'abantu twagiye tubana y'abantu mu matorero barabizi barabizi iyo ndi kumwe n'Imana mba ndi kumwe nayo mu by'ukuri mba ndi yonetse kuri icyo gihe ubwo muri iyo nzira twagiye tubamo ibyo bigeragezo byose numvaga bitari bumbuze kugerayo numvaga niba ari inzira irimo amahwa ndagerageza simbuke nce ku ruhande cyangwa nambara inkweto ziri butume mpaca ariko ndagerayo ubwo rero ibyagiye biza mu nzira byose na nakimwe nabonaga kiri bunshire hasi bivuze ngo ntagiye nigeze ngera mu rukundo rwacu mfata umwanzuro mvuge nti muvuyeho none ngiye ku wundi mukobwa dukoze relation hanyuma ndagaruka oya ishobora kubitebyiriza ikagendera icyarimwe ariko meze gutya mpengamiye hano ibyo byagiye bibaho bibaho mu buzima bw'umuntu ariko ntabwo imbaraga nabonye hano kuri we nigeze nzibona handi hano andi hantu ishobora kubona ibigaragarira amaso y'abantu ariko kuri njye nziko bitaramba kuko buryo umuntu nekereza ko impamvu umwana ashobora kubona nyina ari mwiza kandi abandi wenda babona mama wari mubi afite amenyo wenda ameze nabi ariko ukabona ko ari mwiza n'uwo mubano mufitanye n'urukundo ubwo rero mu nzira nari ndimo yaba iyo ngiyo nakomeje kubona umuntu nyawe natekerezaga nifuza ufite izo package zose nifuzaga nabonaga abandi nabonaga ku ruhande ushaka kuganira nabo nabonaga ikintu bafite akenshi cyane cyane iyo umuntu ari hanze abashaka ayo mahirwe ufite ni benshi urumva umuntu wabonaga byetaga byoroha kubona ubona ko uyu muntu icyagushakaho kandi no gusobanukirwa kuko ari urukundo atari visa biragoye biragoye kuko umuntu mutari kumwe tuvuganye kuri telefone n'abandi mu kazi ibyo uri gukora ntabyo nze ariko ari uwo twabanye nari nzi igihe kinini twabanye ku buryo ashobora n'umuntu ashobora kugira ibyo ari gukora ntazi ariko icyo gihe nawe umutima nama wo wabimubwira kandi icyo gihe ntabwo najyayo nicyo bita kwizera umuntu ntabwo nagenda ngo ngerageze njye kureba ibyo arimo gukora mucunge mbe nk'umupolisi ntabwo nabishobora icyo nkora ni iki icyo kizere ndakimutiza nawe ukakintiza none nkarwana urugamba rwanjye nawe ukarwana urugamba rwe kuko nzi neza niyo twaba n'umugore n'umugabo tuzakomeza turwane urugamba ntabwo ruzahagarara ruzakomeza rubeho nk'aba bakobwa benshi tuvuga ababateretani n'abantu bambaye impeta ni ukuvuga ngo uriya wambaye impeta yagiye gutereta asize umugore we ibigeragezo bizakomeza bibeho ariko prinsipe z'umuntu ibyifuzo umuntu yifuriza mu buzima kandi twese twifuriza ibintu byiza gusa iyo hajemo amasengesho hari izindi mbaraga bikongera sindi umuntu usenga cyane ariko ndi umuntu iyo nasenze ndasenga ubwo rero biri mu bintu byagiye bimfasha kuko twagiye dufata umwanya nawe tugasenga ndiyo nawe ari hano dukoresheje video call kuko twumvaga arahugera ukabona ni Imana igomba kuyikora ni Imana igomba kuyikora kandi irakora Icakanzu mu minsi ishize mwakoze ubukwe bwiza cyane twabonye amafoto yari meza cyane akubwira yuko mugiye kurushinga nyuma y'imyaka yose yari nyuzemo y'ibigeragezo ahubwo ati noneho igihe kirageze ko mbere umufasha uwo munsi wabyakiriwe ute nyine kwa guhita ubanza tereka kuko tubane uwo munsi byari meze ute yari 2019 nibwo umwaka wa 2019 nibwo yambwiye ko ashaka kuza mu Rwanda tugakora civil arumva leta yari ko twarushinga yambaje nimba ndi redi mbanza no kwikanga wumva gakiri kare ntabwo nzi ikintu cyatumye ni ka kantu kabaho involuntary kakaza mu buryo byari ibyishimo bitumye nikanga kuko icyo nari ntegereje cyari kigeze kandi icyo nasengeraga noneho isezerano nari maze kurikoraho numvise nezerewe numva ko birani ryoheye kuba ngiye kubana n'umuntu tuziranye twazengurukanye mu bintu byinshi si umuntu ari bumbwire ngo ni umuntu umeze gutya ni umuntu nzi bashatse ko mubabwira nababwira rero numvise binejeje cyane binezeza famiye binezeza abantu bose inshuti zacu kamem icyo gihe rero
icyo gihe nta kindi kintu twakoze narishimye turabyanzura araza dukora civile mujyana mu rusengero ya 2019 nibwo twakoze civile 8/8 hanyuma asubirayo panga ko 2020 ariko twakora ubukwe tugasaba indi mihango yarisigaye n'ugusaba no gusezerana imbere y'Imana araza nabyo birakorwa rero byose namashimwe pe Mangouste ndumva ko igi hafi imyaka nk'itatu uri muri Amerika gahunda ni ugutura muri Amerika iki kibazo natwe ubwacu turakibazanye iyo ngiye hagati yayo muri kuko dukunda urwanda nkanje ubwanjye nkunda urwanda wenda ntavugiye abandi ibitekerezo tuba dufite ni ukujyayo ugashaka ayo mahirwe abayo wamara kubona ubwo buryo tabashije kubona hano cyangwa se bigoye kubona hano tukagaruka ariko ngiye mu byanjye ndamutse mvugishije ukuri numva kuza mu Rwanda ari ugukora mbona bitari hafi ariko kuza gusazira mu Rwanda niriri nanasi anyoma ngiye nicyo cyifuzo oya gutura ni muri Amerika hanyoma noneho umwe amasaziro ni hano urumva ubwo ariko gusa nzaba mfite ibikorwa hano mu byukuri nkurikije ko mbyumva nuye hombi ahubwo igihe kinini muri Amerika igihe gitoya hano ako bitewe n'amasaziro ukuntu azaba angana kuko nimara imyaka myinshi nkapfawe nafite nka 200 urumva imyaka ijana nzaba ndi hano Icakanzu mwamaze kwemeranya kubana bazabyara cyane mukobwa n'abakobwa babiri mu mutongo ariko ibyo bintu ari umugisha koko ni umugisha w'Imana aho tuzabasha kurira bose twababyara nta mubare dufite kuko n'ubushobozi buri kugenda bwiyongera ubwo umubare twatangiye twahereyeho umaze gutumbagira hejuru turimo turasoza ariko hari ikintu nshaka kugira ngo Mangouste ndagira ngo turebe telefoni ujya kwishyiraho iriya foto byaje gute byaje gute twereke turebe bidasanzwe yego byaje gute iyi foto nayifotoreye muri Amerika ni arisodi wayifotoye nabonye n'inshuti yawe cyane ndi inshuti y'umuryango we ariko we kuva muri kaminuza tugezeho duhurirayo hanyuma n'umuryango n'abana bose ndi inshuti y'abana bose bo ku isi ubona hariho n'amafoto nabonye wamusuye akenshi mbandi iyi foto niwe yifotoye rero kuyishyira kuri telefone nta kindi gisobanuye ni abakobwa barabikunda cyane bazi n'icyo bisobanuye kuturusha ariko ndishimye ko ubimbajije nk'umugabo kuko ubwo aribo bwose mu nkundo abasore tujyamo kenshi dupfa n'inshuti zacu ko kuki utanshize kuri status kuki utanshize kuri profile ariko kuri njyewe ntago mbona ko aricyo gisobanuye urukundo ni nabyo nagendaga musubiza rimwe na rimwe agatekereza ko nuko ari uguheta ibiki byose ariko turamutse tuvugishije ukuri abahungu tubyizanije ukuri akenshi tubikora ariko ari utundi tugahunda tuba turi ku ruhande tw'amafuti ariko njyewe urukundo ntekereza ko urukundo rw'umuntu ruba mu mutima buriya umuntu icyo ashobora gukora cyose aba afite ikintu afite mu mutima icyo ngicyo cyo mu mutima nicyo ababyeyi bacu bari bafite kuko ntabwo bari bafite status ntibari bafite amatelefone ariko nibo ubungubu tubona urukundo rwabo rumara imyaka n'imyaka bagasaza kubera ko nabo ntibivuze ko ababyeyi bacu bari inyangamugayo 100% ahubwo ni uko ibigeragezo bahuraga nabyo akenshi babivagamo bitarateza ibibazo ni ukuvuga ngo ubungubu dufite uburyo bwinshi budufata iyo turi mu makosa ariko gufata umwanzuro wo kubikora ibi ngibi ni ndumva ni ikintu nashakaga gukora kugira ngo kigaragare mu maso yiwe yuko
ntabwo ntacyo nishisha mu bantu ntacyo ntinya ntacyo mpisha kandi ikindi kintu numvaga nshaka kujya ngendana n'ifoto ye.